Ntabwo umusirikare ari we urwanira igihugu gusa, natwe turi Abanyarwanda, dukunda perezida. Kwerekana urukundo tumukunda ntabwo ari ukumutora gusa ngo tugende turyame tumere nk'igikoma cyakonje, ukoresha icyo ushaka. Njye bijya bimbabaza kubona abaminisitiri nk'amwe, nkabona abantu bakoresha social media, mwese duhuje akazi, ugasanga Abakongomani barifashe, batutse perezida wacu bamu Muraho neza Abanyarwanda, by'umwihariko kubasuhuza ni ngombwa. Ngira ngo mbamenyeshe ko umuntu wese ureba videwo zanjye, umuntu wese unzi, ngira ngo ni indi sura mugiye kumbonamo nshyashya. Mwari mumenyereye kuba nigana Perezida Paul Kagame gutyo biri aho, nicyo kintu mwagiye mumenyaho cyane. Ni ubwa mbere rero nje mu ijwi ryanjye risanzwe, ngira ngo nkosore Abanyarwanda byinshi bagiye bakosa, babona ndi gutukana, ugasanga abantu bose wagira ngo sinzi ibyo ari byo, nigana Perezida Paul Kagame. Ariko nkubwije ukuri, comment zose nagiye mbona zirenga ibihumbi, nta comment nzima nigeze mbonamo impa motivation yo gukora ibintu nk'uko nigana perezida dukunda. Ariko nkababazwa n'abantu ndi kujya mbona wagira ngo ni injiji. Twese hano mu Rwanda twitwa ngo dukunda perezida. Gute tumukunda? Umuntu wenyine watinyutse kwerekana ko amukunda cyane ni njyewe. Ibyo mbihamya neza, kuko ndabaha n'ibimenyetso njya mbahereza, ariko ugasanga abantu barantutse, nta comment nzima. Perezida nigana muramukunda, sinzi ikindi muba mukeneye. Nubwo wenda bijya bizamo gakeya ngakoresha ijwi mu bindi bintu bitari ngombwa nk'uko mubifata, ariko ngewe mba ndi kurwanisha intambara umunwa. Hari byinshi mutazi. Yego turi abasivili, ariko n'umunwa urarwana. Ntabwo umusirikare ari we urwanira igihugu gusa, natwe turi Abanyarwanda, dukunda perezida. Kwerekana urukundo tumukunda ntabwo ari ukumutora gusa ngo tugende turyame tumere nk'igikoma cyakonje, ukoresha icyo ushaka. Njye bijya bimbabaza kubona abaminisitiri nk'amwe, nkabona abantu bakoresha social media, mwese duhuje akazi, ugasanga Abakongomani barifashe, batutse perezida wacu, bamunyaraguye mu matwi nk'imisuzi, bakamusurira mu matwi. Twe turi aho, turi Abanyarwanda, turasamye, dukunda igihugu cyacu, tubigaragaza gute? Abakongomani barifata bagatuka perezida wacu dukunda. Ese nkamwe abapasiteri muri mu rusengero, ukabona umuntu umwe arahagurutse, atutse Imana, arayandagaje, witwa ko aricyo kintu cy'agaciro ufite, wamureka uwo muntu agatuka gusa, agakora ibyo ashaka, agatura amaturo ukayakira? Mwagiye mugira ubwenge, mukigira ku ntabwo Umunyarwanda rwose ntabwo akwiye kuba ikintu kiri aho ngo duceceke, tureke kurwanira perezida wacu. Ese kuki abandi baperezida bamutuka, cyangwa abandi baturage n'abandi bo mu bindi bihugu by'abanzi by'abaturanyi, twebwe tukabireba, tukiyumvisha icyo perezida agiye kuzasubiza uwamututse runaka, aho kugira ngo natwe dukoreshe iminwa yacu, tumujye inyuma, tumwereke ko tumukunda koko? Njyewe ntabwo niyumvisha kumutora gusa ngo turi Abanyarwanda, batuka igihugu cyacu, bakagisebya, ngira ngo mujya muzibona ziriya videwo bajya bifata abaturanyi b'Abakongomani. Kuki badutukira umuntu twita ngo ni Imana yacu hano mu Rwanda? Ngira ngo hari videwo nigeze gushyira hanze ejo bundi. Yari umusirikare wandakaje, wishyiramo perezida wacu Kagame cyane. Aramutuka, nanjye ndamutuka nk'uko njya ngo ni imbwa. Ntabwo ngiye wanukira umuntu nkunda ndi kubireba ngo ngende nsinziraho. Niyo mwumva ko ibyo nkora atari byo, nimushake muzamfunge. Ngewe ntabwo uzatuka perezida ndi kubireba ngo nere kugusubiza kandi mfite umunwa. Intwaro ngira, ndi umusivile, ntabwo ndi umusirikare. Intwaro ngira ni umunwa wanjye, muranyumva? Ntabwo nzajya kurwanisha icyo nafite. Ntabwo nzazana Bibiliya ngo nereke Abakongomani bari gutuka perezida, ngo kumutuka bakamwandagaza, ngo mbereke ngo Imana izabahana gute. Gute wowe uri kundeba nshyiraho videwo natukanye, ukanyita ikigoryi, ukantuka ku babyeyi, ukantuka ibintu byose? N'abakoresha social media hano mu Rwanda twese ni nkaho turwani dushaka views gusa, bro. Namwe sita bagenzi inshuti zanjye b'abanyamakuru, ngewe ntabwo ku mbuga mpembwa ubundi, bro. Ntabwo mbishakamo n'inyungu cyane. Nshaka kugira ngo igihugu cyacu tugiteze imbere nk'uko tujya tubivuga. Agatuka perezida, nasubiza ibigoryi nanjye, ugasanga aho kugira mumfashe ni ngewe mutuse. Ese mubona ndi FDLR? Videwo bajya bafata basubiye igihugu cyacu. Ese niba muntuka natuse Abanyatura ba FDLR n'abandi bantu bashaka guhohotera u Rwanda, kandi ndi Umunyarwanda, mu gihe duhuje igihugu, mukantuka, muba mugamije iki? Njye sinzi impamvu muntuka rwose. Nigana perezida, murabizi, nicyo munziho, ariko sinzi, murantuka bikambabaza. Abaturanyi bafata videwo b'Abakongomani bagatuka perezida, mukabibona, mukiyumvisha ibyo perezida wacu Paul Kagame ashaka kuzatuka, kuzasubiza abo bantu runaka. Njya mbibona mukabitwikisha mu ma views, mukavuga ngo yatutse, mugaserebura gute? Iyo minwa yanyu ibamariye iki? Ese ni njyewe ufite umunwa njyenyine? Ahubwo mwirirwa mwashishikaye mwandika ngo comment, ngo bazaza, ngo bazamfunga, ngo ese ndihe? Gute tutarwanirira perezida? Ngira ngo abaminisitiri mujya mubibona, niba turamutererana cyane. Intambara Yago yarwanye ari mu Bugande, hano mu Rwanda yarwanishije umunwa, ariko yaje kuyisinda. Gute buriya? Ubundi njye nibaza n'uburyo Gisekedi aba atekereza ku Banyarwanda nkatwe. Ate avuga kuri perezida gusa, nta n'umuturage n'umwe uranavamo ngo atuke Gisekedi. Muramukunda se basi? Mwagiye musubiza abantu bakamenya umwanya wabo, nkamwe mufite intwaro za social media, nizo mvuga, mutazirwanisha mukazirekaho. Njyewe byarambabaje cyane, ni ukuri. Basi se niba ngewe mba ndi mu makosa yo kurwanira igihugu cyanjye nkoresheje intwaro yanjye y'umunwa, bazamfunge. Ngewe n'igihugu nakitangira. Ntabwo ari ibintu narekera gutyo gusa ngo bikomeze bigende gutyo. Kurwanira igihugu ni ngombwa nk'Abanyarwanda, ariko ugasanga abantu bari gutukana gusa. Murarya, mukaryama, mugasinzira, ariko umutekano uburyo waje ni ibintu njya mbona mutaha agaciro. Abaturage ba Gisekedi baramushyigikira. Yabazaniye iki se mujya mubona muri Kongo hariya? Ariko twe perezida agiyeho, adukoreye ibyiza byose: imihanda murayibona, ibitaro, turivuza, turarya, tukaryama, tugasinzira. Ariko dutegereje ngo niwe uzajya urwana intambara zose, agira intambara yo kurinda umutekano wacu. Se nibaza niba turi, ntabwo nabyihanganira rwose. Ngomba gukora, kandi ubona iyi videwo yose ayoherereza abantu. Ibagereho. Murakoze cyane, byari ibyo. Uwumvise yumvise, uzi ubwenge yumvise. Njye ntabwo nzigera ndeka kurwanisha umunwa wanjye, ariyo ntwaro mfite. Ntabwo ndi umusivili ngewe, ntabwo nzarwanisha ibyo ntafite. Utuka perezida nzamutuka. Mbonye n'ubushobozi ku muntu watutse Perezida Paul Kagame, nanjye namukura mu nzira. Murakoze cyane kandi.